بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد دكومريجي كوسومو ريا غاتاتو وبيجيناني نيكو بيتا الايضاح كاموس التحقيق والايضاح في من مسائل الحج والعمرة والزيارة على ضوء الكتاب والسنة لابن باز رحمة الله عليه. نيجتاو تكيجرا موتشيتكوا التحقيق والإيضاح لكثير من مسائل الحج والعمرة والزيارة على ضوء الكتاب والسنة. وكوا قولي جيتاو تكيجي كوري أدلة زا قرآن والسنة وما تيجي كو أجاني نحجة نعمرة مو إسلام لسان واري ووسي وشاك مسلمي نيجي متغاتي في بيلي مجيوة مكان ومجيوة مدينة. وما سوما يتامبو تكيزي أما سوما جرا كورا بيلي كوري جينا نحجة لسان عمرة مو إسلام. Tugero kusomo rya gatatu turacya komeza turacya ari mu ntangiriro mbanza kwiexcuse cyangwa se kwikora i'tidar kuba nasaba ko nabiseguraho kubera kuba naragiye wenda ndaryamira mu kuntu gato nyuma yo gutanga amasomo abiri ya mbere mbasha ndatinda gukomeza igitabo kandi twari twagitangaje ko tugiye gukomeza kuko iminsi iregereje cyane murabizi rero ubuzima tubamo hari igihe ugira gutyo ugafatwa n'ibindi bintu ukagira gutyo ugafatwa ariko fi alhaqiqa insha Allah tujye gukomeza ubwo kubushobozi bwa Allah subhanahu wa ta'ala. Reka rero dukomeze isomo ryacu kubigendanye na hajj ndetse na umra. Mu masomo yatambutse kwanza twarebeye hamwe ko umuyisilamu hijja yarakwiye kwiha agaciro no kumva ko ari ikintu cyemereye kugeza ubwo Umar radiyallahu anhu atubwira ngo nashatse kohereza abantu mu mijyi itandukanye kugira ngo bagende barebe abafite ubushobozi banze gukora hajj bagende barebe abafite ubushobozi banze gukora hajj hanyuma noneho babishyuza imisoro ibyo bita jizya ni imisoro itangwa n'abatari abayisilamu. Kuki yavuze ngo batange imisoro itangwa n'abatari abayisilamu baba mu bihugu bya kisilamu? Ni ukubera yuko yaravuze ngo mahumbi muslimin abo ntabwo ari abayisilamu, abo ntabwo ari abayisilamu. Waba ufite ubushobozi bwo gukora inkingi ya hajj hanyuma ntayikore? Dalili nyinshi z'ubuyisilamu zigaragaza ko batari umuyisilamu, akayihakana ku bushake, akanga kuyikora, agatsimbarara kandi afite ubushobozi, niyo apfuye apfa atishimiwe na Allah subhanahu wa ta'ala kubera ko bayararetse nkingi mu nkingi zubatse ubuyisilamu. Reka twinjira mu cyo bita fi wujubi lhajj. Aha tugiye kurebera hamwe itegeko rya hijja mu buyisilamu no kuba hijja ari ikintu cya ngombwa. Adilla wujubi lhajj wal umra. Reka duhere kuri dalili kwanza zigira hajji kuba ari itegeko mu dini w'isilamu ndetse na umra ikaba yaba itegeko kuri wawundi waba uyifitiye ubushobozi. Ariko icyo turiho cyane ni hijja kubera ko nicyo cy'inkingi mu nkingi z'iki z'ubuyisilamu. Kubera ko umra ni hijja ariko ni hijja ntoya idategekwa nk'uko utegekwa iriya hajji nini. Aho rero niho tugiye kwinjira ku bushobozi bwa Allah subhanahu wa ta'ala ku munsi w'uyu. Icya mbere Sheikh rahimahullah mu gitabo cye aratubwira ati ويجب على من لم يحج وهو يستطيع الحج ان يبادر اليه يتجك كل واوندي ويسه وتراكور حجة كان دفت مشوز بو كبا يكورا يا حجة كو اغومبا كويهوتيشا حجة كايكورا ni ngombwa kuri wa undufite ubushobozi kwihutisha umutambagiro mutagatifu akawukora. Lima ruwiya an ibni Abbas radiyallahu anhuma hadithi dukura kuri Abdullah mwene Abbas إيمان من شمير ويناس العباس ابن عبد المطلب أرتب جنو أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أرتب جنو إنه إيمان محمد صلى الله عليه وسلم رفزتي تعجلوا إلى الحج نيهوتي شكاني مكور حجة إنه إيمان صلى الله عليه وسلم تم نيهوتي شكانو متامجرو متغتفو يعني الفريضة إتقامش قمولي حجة هنغاهي فوقت نيهوتي شا lihijja yitegeko hijja yitegeko intumwa y'Imana iti muyihutisha cyane iyo hijja fa inna ahadakum la yadri ma yu'radu lahu ukubera yuko umwe muri mwe atazi ibishobora kuba byagira gute byaza bimutunguye bikamwitambika hagati bikamubuza kuba yakora ya hajji. Abayisilamu rero hari ibyo bita al-awarid hari ibishobora kuza bikakwitambika wari ufite ubushobozi ntiwakoze hijja ubuzima bushobora gukomeza ukagera imbere ukagira ibikwitambika. Urugero muri byo harimo al-maut umuntu ashobora kwanga gukora hijja kandi afite ubushobozi ugapfa kandi waranze kuyikora uzabihanirwa imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ngombwa kuriya ni inkingi waretse kandi ufite ubushobozi. Icyo ni kimwe mu byitwa awarego bishobora kuza bikitambika.
icya kabiri gishobora kuza alfaqr ubukene nabyo bushobora kuza umuntu ashobora kuba bayeho akize igihe kikagera none ubukene bukaza bwa bushobozi yari afite hanze kubukoresha mu gukora inkingi y'Uwisilamu ya hijja none ubukene nabwo bukaza atagifite ubushobozi bwo kwayikora nabwo azahanwa kuko yagize umutungo yanga kuwukoresha muri hajj kubera ko ibada ya hijja ni ibada irimo ubushobozi mu gihe rero ugize ugomba kugira icyo bita mubadara fastabiqu alkhayrat imana yatugira inama yo gutanguranwa ibyiza no kubyihutira wasabiqu ila maghfiratin min rabbikum wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin allah ratugira ngo wasari'u mwihute ngaho ni mwihute ila maghfiratin min rabbikum mugana imwezi imana mushaka imbabazi za allah subhanahu wa ta'ala ni mwihutire mu gushaka imbabazi za allah ni mwihutire mu gushaka impuhwe za allah subhanahu wa ta'ala wa janna no mwihute kandi mushaka ijuru iryo juru ni irihe arduha as-samawati wal ard ubugari bwaryo bungana nko kubona as-samawati wal ard ibirere byose imana yaremye n'isi yose iryo ni ryo juru mu islamu rero ubugari bwaryo ariko iryo juru ni iry'abandi u'iddat lil muttaqin iryo juru ryateguriwe babandi bazarangwa na taqwa babandi bazarangwa no gutinya Allah gutinya Allah ni iki gutinya Allah si ukumuhunga no kumusanga gutinya Allah ni ukumusanga gukora ibyo ashaka no kureka ibyo adashaka antaj'ala bainaka wa baina Allahi wiqaya ni ugushyira hagati yawe na Allah wiqaya ingabo ingabo ni ushyira hagati yawe n'Imana ni ugukora ibyo Imana ishaka no kureka ibyo Imana idashaka icyo nicyo bita ingabo ushyize hagati yawe na Allah subhanahu wa ta'ala ولذلك رروا عباده حج انما ايمان يتبيت ميهوتيشه cyane kubera kumwe muri matazi bishobora kuza bikamwitandika muri byo twavuze harimo urupfu muri byo twavuze harimo ubukene muri byo harimo almarad uburwayi bushobora kuza bukakuza gukora haji kubera ko ibada ya hijja ni ibada mu Islam yinjira muri ibadati zikenera ubushobozi bw'ibintu bibiri almalu walbadan umutungo ndetse n'umubiri imbaraga z'umubiri quwwatun badaniyya imbaraga z'umubiri zirakenerwa muri hijja kuko umuntu ashobora kugira uburwayi bumubuza gukora hijja ushobora gutunga amafaranga ukanga gukora hajj bikagera ku rwego rwo kugira urwara paralize la qaddarallah imana ntibiguhe wenda sibyo nsabye ariko ishobora kubuza birashoboka paralize shalal mumkin yakun shalal nisbi ushobora kuba ari paralize yafata igice kimwe cy'umubiri udashobora gukuza imaga ushobora kuba ari paralize yafata umubiri wose ku buryo hari abantu barwara paralize umutwe wonyine ugasigara ari ushobora kuba wakwihindukiza ahandi hose hadakora ibyo rero nibyo bita awarid ni ibiza bikakwitandika hagati yawe no gukora ibyo wari warasabye gukora intumwa y'imana rero muri hadithi iratubwira ngo taajjalu ila alhajj fa inna ahadakum la yadri ma yu'radu lahu nihutije cyane gukora hijja kubera ko umwe muri mwe atazi ibishobora kuba byaza bikamwitambika atabyiteguye hadithi yakiriwe na imamu ahmad bityo rero abayisilamu iyi hadithi iraduhamagarira cyane kwihutisha umutambagiro mutagatifu no mu yindi hadithi inuma y'imana sallallahu alayhi wa sallam inuma y'imana iravuga ngo man arada an yahujja falyuajjil uza ashaka gukora hajj azayihutishe ntazayikerereze fa innahu qad tadillu ad-dalla wa yamrudu al-marid wa takunu al-haja inuma y'imana rero muri hadithi yadusobanuye za mpamvu zigera kuri eshatu zishobora gutuma hari igihe gishobora kugera ntushobore gukora hajj mu mpamvu ya mbere yaravuze ati kubera ko ibyo utunze ushobora kugeraho ukabibura ibyo utunze ushobora kugeraho ukabibura ibyari kukugeza imaka gukora hijja ushobora kubitakaza ushobora kwibwa ibyo wari ufite impamvu ya kabiri ushobora kurwara uburwayi bukubuza kugera imaka gukora ya ibada ya hijja impamvu ya gatatu ushobora no kugera mu gihe nawe ubwawe wifuza ufite haja ufite ikibazo runaka kindi gishobora kukubuza imma gishobora kuba ikibazo cy'ubukene imma gishobora kuba ikibazo cy'urupfu ibyo se nibishobora kuza bikagira gute bikakwitambika walidhalika rero abayisilamu twihutisha cyane ibada ya hajj idha kana al'abdu qadiran igihe cyose umugaragu azaba ashoboye azirinde gukora icyo bita taswif kuva ngenza nzanzaba nkora hijja ahubwo yihutisha hakiri kare cyane imana muri qur'ani yaravuze ngo wa an asa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum birashoboka ndetse cyane ko
igihe cyabo Allah yabandikiye cyo gupfa gishobora kuba cyegereje niba ngo birashoboka ko wowe uri kuvuga ngo nzaba nyikora hijja igihe Allah subhanahu wa ta'ala yakwandikiye ko gishobora kuba cyegereje niba ngahe bazi ushobora kubona uri umusore muto ukabona ufite icyizere ko ufite indi myaka 20 iri imbere ariko imana nibizi ajana nibizi igihe cyayo wandikiye cyo kubaho tuzi ngo usanga mu musaza w'imyaka 7 abari muri urugo rugo bamutekereza gupfa isaha iyo ari yo yose abasore barimo bakagenda bapfa umwe kuri umwe hagasigara umusaza kandi batarapfa akazapfa nyuma y'abandi bose bato hawuzi giye azapfira mu islam abasore bafite imyumvire yo kuvuga ngo ibada ya hijja ni ibada y'abasaza gusa ibingizi ngizi ni wasawisu shaytan izini iyi ni shitani zikababeshya ibada ya hajj ntabwo ari ibada ireba abasaza nawe musore wayikora hari umusore uvuga ati ndagimaka se ngaruke nsubire mu byaha none se ninde ubundi uguha garanti yuko ugifite imyaka myinshi yo kubaho bangahe bapfuye bangana nkawe bangahe bapfuye uruta yubatekereza yutekereza ni bangahe yani fala taquli siba uri amuhanga yaravuze ngo fala taquli siba uramenye uje wirinda kuvuga ngo uracyari muto ufite igihe cyo kubaho ukindi kirekire fakam mina sagiri qad dafanta bangahe bato cyane kuri wowe unaruta umaze guhamba kugeza uyu munota bityo ro baislam nta muntu numwe uzi igihe abaho niyo mpamvu twihutisha hajj tutagiye mu byo gutekereza ngo ngenza abanyikora kuko ntabwo uzi igihe uzamara wa hadha min ta'zim sha'airillah ikindi abaislam tugomba gusobanukirwa nuko kwihutisha hajj ni muri bimwe mu bigaragaza ko umuntu ahereza agaciro ibirango by'imana imana subhanahu wa ta'ala ifite ibirango byayo yashyizeho mu islam muri byo harimo na ibada ya hajj Allah subhanahu wa ta'ala aratubwira ngo waman yu'azzim sha'air Allah waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa al-qulub Allah tininde ushobora kuba yahereza uburemere n'icyubahiro bya birango bya Allah uretse ko ibyo biri mu bigaragaza umutima ufite mu mutima we ni ukuvuga ngo umuntu wese uhereza ibirango by'imana agaciro umuntu ukora iswala akayubahiriza umuntu agakora hijja akayubahiriza umuntu agakora umra umuntu agakora sawm ibi byose twabwiye mu bisilamu n'ibirango by'imana uretse ko ibyo ngibyo bigaragaza yuko ngo afite gutinya mu mutima we walidhalik gerageza uko ushoboye cyane ube muri ba bandi bahereza agaciro ibirango bya Allah mu kubyubahiriza no kureka kubikerereza ndetse no kureka gushyiraho nzaba kubera yuko iyo nzaba izwi na Allah subhanahu wa ta'ala inwe imana rero yatugira inama yo kwihutisha hijja abayisilamu ndetse hari ikintu amrun muhimu jiddan hari icyo nshaka kugira ngo ntangeho nka tanbih buri wese acyumve nk'icyitonderwa amrun bitta'ajjul wal asl al wujub amara bitta'ajjul wal asl al wujub iki ngiki tukirebe cyane Allah subhanahu wa ta'ala inwa imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yadutegetse kwihutisha hajj wibaze ko yadutegetse kwihutisha ikintu kandi nacyo gisanzwe ari imitegeko ubundi ibyo babyita muri fiqi babyita ziyadatu almabna ziyadatu almana ni ukuvuga ngo niba ikintu mu bisilamu ari itegeko none intumwa y'imana ikarenzaho ngo mukihutishe bisobanuye ngo kirushaho kugira uburemere ubusanzwe ni itegeko cya kintu iyo ukiretse ugishoboye uragihanirwa noneho hongeyeho ngo umuntu ikihutisha cya kintu bisobanuye ngo cya kintu ni uburemere bwacyo buhambaye gifite kuba ni itegeko noneho ngo tunakihutisha bayisilamu rero ibi byose bigaragaza ubuhambare bwa hajji cyane mu dini y'ubuyisilamu ولأن أداء الحج واجب على الفور في حق من استطاع السبيل إليه كبيرا كو كان يكيهو تيش حج كيهو تيش ومنا كي كور أيهو تيش جي أبي فتيو شو زي من قوم غني تجيكو كوري وي لظاهر قوله تعالى تولي بي كوري آي ودى آي الله سبحانه وتعالى الله سبحانه وتعالى رفضا نقول ولله على الناس حج البيت يعني أن الأصل في الأمر أن يكون على الفور urabona ko imana iyi ala iri muri aya walillahi ala nnas iri ni itegeko Allah subhanahu wa ta'ala dutegetse imana iradutegetse gusura ingoro y'intagatifu iri Maka kuri babandi bayifitiye ubushobozi bwo kuyisura imana urabona ko hano ni itegeko ishyize ku bantu kandi kizwi annal asla an yakuna al amru ala al fawr nuvuga ngo iyo itegeko rije rusobanuye ngo byihutishe kama yaqulu al jumhur nkuko abamenyi benshi ariko bavuga ko al amru yakuna ala alfawr itegeko ry'imana rije risaba ko twihutisha kuryubahiriza bidhalika ro abayisilamu ibada ya hajj
tugomba kwihutisha nibyo birimo ibyiza kurushaho kuri wa wundi wese uyifitiye ubushobozi. Ikindi kandi twavuze ni uko mu kwihutisha ibada ya hajj bigaragaza uburemere uhereza ibirango bya Allah subhanahu wa ta'ala. Kandi Imana yasoje muri aya ivuga iti waman kafar nuzahakana kanga kuyubahiriza ya hajj kandi ayifitiye ubushobozi fa inna Allah ghaniyun 'anil 'alamin, amenye ko mukuri Allah subhanahu wa ta'ala ni umukire kuruta ibibaho byose. Imana irakungahaye kuri hijja yawe, ntabwo Imana nukora hijja hari icyo uri wiyongerere mu kwitwa Imana, ahubwo wowe ubwawe ni wowe ifitiye akamaro ya hajj yawe, wowe ubwawe ni wowe ifitiye akamaro ya hajj uri bukore. Bityo rero hijja uri bukore ni wowe ifitiye akamaro, Imana subhanahu wa ta'ala yo iri kugutegeka ibigufitiye akamaro, nunayireka ntacyo uri buhombye kuri Allah subhanahu wa ta'ala. Kubera iki? Kubera ko Allah arakungahaye kuruta twebwe ibikorwa tumukorera, kuko ni twebwe bifitiye akamaro. No muri hadithi al-Qudsi Allah aravuga ngo ya ibadi bagaragu banjye innama hiya a'malukum, mukuri ni ibikorwa byanyu byo mukora, ibyo mukora ni ibikorwa byanyu. Uhsiha lakum thumma uwafikum iyaha, Allah ati ndabiba barurira nkabibara byose ibikorwa mukora, nkabyandika nkabibika hanyuma nkazabibahembera. Ibi bikorwa byose ahsahu Allahu wa nasuhu, ibikorwa dukora yaba ari byiza yaba ari bibi Imana subhanahu wa ta'ala yarabibaze irabyandika irabibika, hamwe nuko twe tuba tutanibuka ibyo twakoze twaranabyibagiwe aslan. Wa qawlu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam fi khutbati, no muyindi hadith muri khutba inwa Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yatanze inwa Imana irangije ibwira abayisilamu iti ayyuha an-nas, yemwe bantu inna Allah farada alaykum al-hajj, mukuri Allah subhanahu wa ta'ala yabategetse hijja fahujju, ngaho ni mukore hijja. Hadith ya kirana muslim inwa Imana iti Allah yabategetse hajj ngaho ni muyikore, urumva ko ni itegeko ryavuye kuri Allah subhanahu wa ta'ala. Izo rero ni dalili dusomye zigaragaza ko hajj ari itegeko ku muislamu, ni dalili zongi zo dusomye zigaragaza ko hajj ari itegeko mu dini iki y'umuyisilamu. Walidharika rero abayisilamu tugerageze kumvira izi adilla zose tugiye dusomya, tunabone ko zifite uburemere cyane, ndetse na ibada ya hajj ari ibada ifite uburemere, kandi tujye tugerageza kuyihutisha bigendanye n'ubushobozi dufite. Nas'alullaha salamata wal afiya.